Amahoro y'Imana, ubwiza bw'Uwiteka Imana nibwongere bukayangane kuri mwe mwese mubana natwe umunsi ku munsi, agace kose muherereyemo, uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, turagusuhuje kandi turakwegereje mu izina rya Yesu Kirisito. Njyewe nitwa Nongera Bernard, mbahaye ikaze rero kuri aya masheni turi kumwe nayo. Ngira ngo turi kumwe n'amasheni ageze muri atatu. Aya masheni yose rero turavuze ngo ikaze. Amen. Aha turi kumwe na Mama Bimenyetso. Yego. Turi kumwe na Biresitaye. Biresitaye TV. Yes. Hanyuma turi kumwe n'Ijwi ry'Abahanzi TV ndetse no kuri Mama Bimenyetso. Mama Bimenyetso twamuvuze, ariko buriya nuko asanze yigaruyemo. Obo twabahaga ikaze, munyemerere imbere turi kumwe n'umukozi w'Imana. Njyewe ubwanjye nashimye Imana kuko kongera kumwakira cyangwa se kuko kumubona ni ubwa mbere umukozi w'Imana tukwakiriye hano ku Ijwi ry'Abahanzi by'umwihariko. Niyo mpamvu ubona mfite ubwuzu bwinshi bwo kugira ngo ntizimba mu magambo, ahubwo abantu badukurikiye bakira cyane. Amen. Uraza kutwibwira. Ndabizi njye amavuta yawe ndayubaha nk'umushumba, ariko n'abantu badukurikiye mbakangurire ngo bubahe aya mavuta, kuko Imana igutumye ifite icyo ishaka ku bantu bayo. Rero tuguhe ikaze, ongera wibwire abo bantu, ubundi twinjire mu kiganiro neza. Imana ibaha umugisha mwese mudukurikiye, turabakunda kandi turabashimira ko mudahwema kutwereka urukundo mudukunda. Njye nitwa Mazimpaka Jeanne Pomuseni, ayo niyo mazina y'ababyeyi, ariko izina ry'umurimo ni Porofete Mazimpaka, Porofete Mazimpaka. Imana ibaha umugisha, turanezerewe cyane kugera kuri izi channel zitandukanye kandi tunejejwe n'Imana mu mutima. Tuzanye message, nta nubwo dutsinda cyane, ariko message tuzanye yo ifite imbaraga ziremereye muri uyu mwaka mushya wa 2026. Imana irashaka gutangirana nawe bundi bushya, ikarema amateka mashya ku buzima bwawe. Ngira ngo rero abatanzi ndabibwiye, ndetse n'abasanzwe bamenya, mukomereze aho ngaho, turabakunda kandi n'Imana irabishimira. Ariko hari irindi zina tukumenyereyeho, abantu bakuziho, ngo rivuga ngo Biresitaye. Iri zina ryarimutse ko utari tubwiyemo? Ntabwo ryimutse, kuko umuntu wese benshi bakunze kumenya, harimo n'abajya banyandikira kuri channel bakambaza Biresitaye ni ibiki n'ibiki. Ariko nsobanurire nanasubiza abantu bambajije, njyewe ntabwo nkundana na Satani kandi sinangana n'Imana. Maze Urumva, ibyesitaye muri njyewe ni iby'Imana. Rero iryo zina ni izina nasengeye, njya mu mazi, njya mu butayu, Imana impa izina nk'uko nawe yaguhaye izina. Buri wese afite izina Imana yamuhaye. Buriya Imana ishaka kuhindura amateka ntabwo ihera ku mazu, si ihera ku bindi, ihera ku cyo bita izina. Na Yakobo ko byagenze, kugira ngo ahabwe agaciro yahuye na marayika, aramubaza ngo witwa nde? Nitwa Yakobo. Aramubwira ngo noneho rero uhereye none ntabwo ukiswe Yakobo ukundi, ahubwo wiswe nde? Isiraheli. Kandi mwese murabizi, Isiraheli ntabwo ari izina. Isiraheli se si igihugu? Yego. Rero Imana yashatse yaguhindura igihugu abantu bose bareba, kandi mu munota umwe. Imana nibahereza umugisha. Ndafashijwe, ntangiye Urumva rero gufashwa. twasenga kugira ngo dukomereze ku butumwa Imana yaduhaye. Ntabwo mfite byinshi byo kwivuga, ahubwo mfite byinshi byo kuvuga Yesu wanzanye ahangaha. Amen. Kandi ndifuza ko buri muntu wese, buri muntu wese, buri muntu wese, ibyesitaye muri njyewe ni iby'Imana. Iby'Imana. Imana yambwiye ngo muri we nshyizemo sitasiyo yanjye, sitasiyo. Iresitaye. Iyo ibintu byesitaye nta kwirirwa uvuga ngo uragira gute, ibintu ni biba ari Android, nta kwirirwa unashakisha. Ubwo rero abakibaza ngo ese ngo ni ibiki byesitaye, kandi mvuga ijambo ugafashwa, naririmba ugafashwa, Imana ikugirire neza, igusanga iguhumura amaso, umenye ibyesitaye muri njyewe. Mu yandi magambo, Gushidikanya. ushaka iby'Imana akube hafi kuko biresitaye. Ni gahunda. Rendez-vous ni Ese kubiri. Daniel yavuze ngo iki? Yavuze ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Iby'ubutwari ntabwo ari ugusoma Bibiliya ngo uyirangize, si ukubyina cyane, si ukuririmba cyane. Iby'ubutwari ni ugukora ibyananiye abandi bantu. Kabisa. Ni ugukora icyananiye abandi bantu ukagikora, Imana iba ahangaha ndavyivuye. Nicyo Imana ishaka. Reka rero dusenge Imana, hanyuma dusome ijambo, mbagezaho message Imana yampaye, kandi tubashimira namwe dutumiye kuri izi televiziyo kugira ngo tuze twamamaze Yesu. Amen. Yesu wacu rero yamamare. Amen. Uri Imana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli, Uri ukaba ndiho Imana ya Data, uri Biresitaye Kristo. n'umuryango we n'abayemera bose, uri Imana yawe. Amen. Turagushimiye kuri Jehova Nisi, niwe bendera ryacu. Umuririmbyi aravuze ngo tugufite ntitwifuza undi murengezi. Nanjye ndavuze ngo ingoma yawe niyogere, niyo abana b'abantu yarogeye. Turagushimira, ngaho bana natwe muri iki kiganiro, muri ubu butumwa bwiza, muri ubu buhanuzi, muri iri jambo. Buri muntu wese ugiye kumva iki kiganiro. Ahabwe ikinini kijyanye n'uburwayi bwe mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Ka dusome ijambo ry'Imana, hanyuma tuze kuganira. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami. Nkunda kuvuga ngo ni Abami ba Kabiri, ariko ni igitabo cya kabiri cy'Abami. Igice ni icya kane, turasoma ku murongo wa mbere. Turebe ku murongo wa mbere, turaza gusimbuka dusome no ku murongo wa munani. Hanyuma igice cya kane, umurongo wa mbere, titre y'ijambo rivuze ngo Elisa akiza umupfakazi umwenda yari arimo. Ijambo riravuze ku murongo wa mbere ngo: "Bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati: 'Umugaragu wawe, ari we mugabo wanjye, yarapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje, arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze.' Kabiri, Elisa aramubaza ati: 'None se nkugirire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira.' Nawe ati: 'Umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo k'utuvuta.' Aramubwira ati: 'Genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bike.' Kane, maze winjirane mu nzu n'abana bawe, ukinge utwo tuvuta, udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukibike.' Nuko amusigaho, yinjirana abana be mu nzu, arakinga. Bamuzanira ibyo bintu, asukamo. Gatandatu, nuko ibyo bintu bimaze kuzura, abwira umuhanuzi, abwira umuhungu we ati: 'Ongera unzanire ikindi kintu.' Nawe aramusubiza ati: 'Nta kindi gisigaye.' Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana, arabimubwira. Nawe ati: 'Genda ugurishe ayo mavuta, wishyure umwenda wawe, asigara agutungane n'abana bawe.' Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Ndagira ngo tuganire kuri iri jambo. Nahaye intego ivuga ngo agaciro ni amavuta, agaciro ni amavuta. Iri jambo ni umugore umwe, biriya yatubwiye ngo ni umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi wiberaga ibwami. Uyu mugore, Bibiliya ivuga ko yari umugore wa Obadiya. Obadiya yakoraga ibwami, niko ijambo ry'Imana rivuga. Hanyuma ariko kandi ngo haza kubaho igihe Yezebeli ndetse n'umugabo we bagenje abahanuzi, batangira kubica, batangira kubagirira nabi, batangira kubahemukira. Ariko Bibiliya ivuga ngo uyu mugabo aza gusohoka Obidodomu. Nusoma neza inkuru z'Obidodomu, uraza gusanga bifitanye isano. Kugira ngo umenye neza agaciro k'amavuta, Bibiliya ivuga ngo Obadiya aza gusohoka ibwami, ageze hanze asanga uturambo cyangwa se imirambo y'abahanuzi. Hanyuma ngo umwe amubonye aravuga ati: 'Twashize, tumerewe nabi.' Biravuga ngo abari bihishe bose baratuza. Ariko uyu muhanuzi aravuga ati: 'Ubwo nakoraga ibwami, mfite power.' Obidodomu avuga ijambo rikomeye. Nurisoma ijambo rivuga ku nkuru z'Obidodomu, urasanga yaragiye asuzugurwa n'abantu, bakamufata uko bishakiye, ariko ntabwo bari bazi amavuta afite uko ameze. Imana rero ikoresha uyu muhanuzi, iramukoresha, akora ikintu gikomeye. Nusoma ijambo ry'Imana, urasanga mu buryo Imana yamukoreshejemo, agaciro kabaye amavuta. Imana ishimwe. Obadiya akivuga gutyo yakoze ikintu gikomeye. Banza unyumva neza. Erasemone pefo engo irinema pefose, avuga ikintu gikomeye. Obidodomu arabwira ngo nimutuze. Bibiliya yavuga ngo aza gufata umwanya, atekereza icyo ari bukore. Aravuga ati: 'Aba bantu nimbahisha Nkabahereza abandi bantu, barapfa, barabica, barabagirira nabi. Arangiza akora ikintu gikomeye. Biravuga ngo bafata 50 akajya kubahisha, abandi 50 akajya kubahisha, abandi 50 akajya kubahisha. Hanyuma kandi ijambo ry'Imana avuga ngo no kubagemurira, niwe wabashyiraga ibyo kurya, niwe wabashyiraga imibereho. Hanyuma biravuga ngo akoresha ubutunzi bwiwe, akoresha icyo bita ubutunzi bwe, akoresha ubutunzi bwe, akoresha amafaranga, akoresha ibiribwa, akoresha ibyo yari atunze. Biravuga ngo biza gushira, birarangira, birarangira. Ese wowe ibyawe byarangiye ukoze iki mu murimo w'Imana? Ibi turabivuga, bamwe bagakritika, ndabizi, abapinga bapinge, ariko Daniel yarabivuze ngo umuntu wese ushakana Imana umwete azayibona. Nta bintu byo gupfa ubusa Imana igifite. Nkweruye gukura inzira ku murima. Nibyo kuvuga ngo uzasimbuka mu rusengero, ngo uziri gutembera mu muhanda, ngo uri amasengesho. Namaze kumenya ibintu bibiri. Hari igihe abarokore tuyoba, tukajya gusengera iterambere, tukajya gusengera ubutunzi. Oya, reka nkubwire, ubutunzi buzanwa n'ibintu bibiri, bibiri byonyine, bibiri: gukora no gutanga. Ibintu bingahe? Bibiri gusa, nibyo bintu byonyine bizana ubutunzi. Waba uri mu murimo w'Imana, waba usenga, waba udasenga, ni ibintu bibiri byonyine bizana ubutunzi: icyo bita gukora no gutanga. Ibindi byose wakora, uzasenga Imana iguha ijambo, uzasenga Imana iguha amavuta, uzasenga Imana igukiza indwara, uzasenga Imana yagura imbago zawe, ariko niba ushaka iterambere, kora unatange. Ushobora gukora ibintu ukabirunda, ukabyuzuza, nibyo, ariko uburyohe bw'ibyo wakoze ubwumvira mu bantu benshi wahaye ibyo ugezeho. Imana itugire neza, Imana itugire neza. Ibintu yo kuza mbabwira ngo cakira, ngo fata, nta bihari. Bibiliya avuga ngo nkunda abankunda, abashakana umwete bazambona. Niko ijambo ry'Imana rivuze. Soma Abaroma 6:2. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakisha gukora neza badacogora. Bibiliya ikavuga ngo ingwano z'abo bantu ni icyubahiro, ni ubukire, nyuma y'ibyo hakaza ubugingo buhoraho. Ibyo rero birirwa bakubwira ngo cakira, ngo fata, ngo dore dore karaba, oya, ibyo bintu ndabyanze, ndabihakanye. Ibyo bintu ndabyanze, ndabihakanye. Senga neza, nusenga ukore, nukora utange. Hanyuma ibyo wakoze, uburyohe bw'iterambere ryawe uzaryoherwa nabwo urimo ubona abo wabugejejeho, abo mwasangiye. Imana itugiriye neza cyane kandi Imana idufashe. Ntabwo nibaza ukuntu umuntu ategereza umugisha, asenga iminsi 7 asaba umugisha, wagombye gukora iminsi 3, wagombye gukora iminsi 3 ukahabwa umugisha. Uyu munsi tuvugana, njya kukubwira ijambo rivuga ngo agaciro ni amavuta, amavuta aturuka ku ijambo ry'Imana. Agaciro ni amavuta aturuka ku ijambo ry'Imana. Ese reka nkubaze, unyumve neza, unyumve neza, unyumve neza. Obidodomu bamusebya, bakavuga ngo atambitse ibirenge, ariko kubera ko yubahaga Imana akanakorera Imana, ibyo ngibyo Imana ntigeze ibireba, ahubwo yamukuye i Lodebayi, araza ajya ibwami. Uyu mugabo w'uyu mugore w'umuhanuzi afata umwanzuro wo kugemurira aba bahanuzi, yabikoze abikunze, abikuye ku mutima, akoresha ubutunzi bwe, akoresha ibyo yahashye, akoresha ibyo yahinze, ibyo byose birarangira. Nusoma commentaire biblique, iravuga ngo yagiye no gufata amadeni, ariya ngaya Bibiliya ivuga ngo umwishyuza araza. Urumva neza ngo ajya gufata amadeni, aho afashe ibishyimbo, aho afashe ibirayi, aho afashe isukari, aho afashe ubugari, aho afashe umunyu, ibintu byose, ngo aho afashe umuceri, ibintu byose, gufata amadeni muri karitsiye, amadeni aruzura. Hanyuma kugira ngo Imana ibereke ko nta n'imikino igira, nta mikino igira, ngo ihitira mucyura, asiga umugore n'abana. Ubadi asiga umugore n'abana bangahe? Babiri. Arapfa. Imana ibyo ntiyabirebaho. Ikintu Imana igukeneyeho ni inyungu zo mu murimo wayo. z'umumaro uyimariye. Naho kuvuga ngo uririmba aha, ngo usengera aha, ntabwo njye ndi kuvuga mu madini. Ibyo kuvuga ngo ndi uyu nguyu, ngo ibyo byose, sorry, ibyo byose nta kintu bibwiye Imana. Igifite icyo kibwiye Imana ni umumaro uyimariye Imana, ni umumaro wowe ubwawe umariye Imana ku giti cyawe, ukabwira Imana uti: "Ngewe icyo nakoze ni iki ngiki." Ntawe urata inkongoro, urata uwo yareze. Murakoze cyane. Hanyuma ngo amaze gupfa, banza unyumve neza, amaze gupfa, Bibiliya iravuga ngo n'ikiriyo cyarashoje, umwishyuza araza, aza kwishyuza rya deni yafashe ashyira abahanuzi. Umwishyuza aza kwishyuza, ngo ageze mu rugo abwira umugore ati: "Nanjye kwishyuza ideni umugabo yagiye atagize gute, atanyishyuye." Umugore atese kutabivugiye ku kiriyo ngo baterateranye banyishyure, kubona ndi nkiri mu bupfakazi bubisi, ubwo biragenda gute? Ambwira ati: "Rero ntabwo mfite imbaraga nonaha, ntabwo mfite ubushobozi, ariko ndaguha igihe." Umugore ngo amuhe igihe, aravuga ati: "Uzagaruke itariki iyi n'iyi." Hanyuma ngo umwishyuze avuga ati: "Sawa," ariko asigamo condition. Umva uko abantu b'isi bameze. Asigamo condition, arabwira ngo: "Ndagiye, ariko ningaruka ngasanga utarabona ubwishyu bwanjye, nzajyana abana banjye mbagire imbata mpaka ideni rirangiye." Reka nkubwire imigambi Satani yari agufiteho yo kugira ngo ibyawe bitwarwe, umugambi Satani yari agufiteho wo kugira ngo ibyawe bitezwe cyamunara. Imana irabihinduye. Amen. Ntabwo bikibaye, ntabwo bikibaye, Imana irabyanze. Byanze pe. Erase emon, Imana irabyanze, Imana irabyanze. Amuyamo. Uyu mugore ngo umuwishyuza amaze kugenda, ngo aricara hasi aratekereza, aravuga ati: "Ibi bintu ndabikora gute?" Ngo yibuka ko hari umurimo w'Imana wakozwe n'umugabo we, ngo yibuka abahanuzi bakoranye n'umugabo we, ngo asanga umuhanuzi witwa Elisa, ngo aragenda aramubwira ati: "Muhanuzi, mukozi w'Imana, umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye." Mva akantu yongeyeho nshaka kutindaho: "Kandi uzi ko uyu mugaragu wawe yubahaga Uwiteka kandi neza." Ako nako karakora, iyo turufu nayo irarya. Kubaha Imana neza, kubaha Imana neza utayoberanya, utagaragaza idini gusa, ukubaha Imana neza, iyo turufu nayo igize gute? Irakora. Aravuga ati: "None umwishyuza yaje, aje kujyana abana banjye ngo abagire imbata. None se muhanuzi, uremera yuko abana banjye bagenda?" Elisa ngo yibuka imisozi yagendanye na Obadiya, ngo yibuka ibibaya n'imvura yabanyagiye n'izuba n'inzara yabariye, ahita aramubaza ngo: "None wagira ngo nkugirire nte?" Umva uko ijambo ryatubwiye. Ngo yahise amubaza ngo: "Ufite iki? Ufite iki?" Mureke ubujiji, mwige gukorera Imana neza, mwige kugendana n'Imana. Aramubaza ngo: "Ufite iki kugira ngo nkugirire neza?" Aravuga ngo: "Umuja wawe ntacyo mfite, ariko mu rugo," haleluya, hari agaherezo k'utuvuta, hari agaherezo k'utuvuta karahari, agaherezo ariko kari mu tuvuta dukeya. Arangije aravuga ati: "Rero niba ako gaherezo gahari koko, genda mu baturanyi bawe, utire ibibindi, utire ingunguru, utire amajerekani, utire amabase, utire ibintu, ariko ntutire bike. Ujye mu nzu ukinge n'abana bawe." Imana ishimwe. Umva uko Imana ikugiriye inama: ugenda ukinge n'abana bawe, ufate utwo tuvuta. Ese utwo tuvuta uradufite, cyangwa ni ikigare urimo, cyangwa uri muri yererere? Utwo tuvuta uradufite? Niba utadufite rero, gusa tuzi ko no hanyuma ya zeru Imana irakora. Umva ijambo nakubwiraga, ngo yaragiye aratira, ngo ajya mu nzu n'aho abana be. Ndashaka kukurangira umugisha. Ntabwo umugisha upfa uva mu bintu byo gukina. Oya, oya, umugisha urakorerwa, ntabwo umugisha bawusengera. Ngo aragenda, umwana we ngo azana ikibindi, azana ingunguru, byose ngo asukamo biruzura. Umva ijambo ryanejeje hano nshaka ko tuza gusengeramo. Mureke ibintu byo gukina, mwige gukorera Imana. Urarya icya 10, urafata amaturo ukayarya, amaturo y'Imana ukayarya, ay'abahanuzi ukayarya, byose ukirira. Iyo tuvuze gutya, kubera ubuyobe abantu basigaye bafite, bumva yuko twebwe turimo twigisha ku ndamu zacu, ariko ndagira ngo wige gukorera umugisha. Reka nkubwire, uzigire ku bazungu. Abazungu ntibasenga kandi ntibabeshya, ariko twebwe turasenga tukanabeshya. Uzige, ni ibintu byinshi wakwigiraho, urumva neza. Hanyuma ngo ibintu byose bimaze kuzura, abwira umuhungu ati: "Nzanira ikindi gikoresho mbe nasukamo andi mavuta." Aramubwira ngo byose byarangiye. Ijambo ryatubwiye ngo aragenda asanga umuhanuzi Elisa, aramubwira ngo amavuta yabonetse. Arangiye amubwira ngo: "Genda ugurishe aya mavuta, wishyure ideni ufite." Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Wishyure ideni ufite, asigara. Haleluya. Amavuta asigara. Ntabwo Imana itanga ibintu birangira ako kanya, iranasigaza. Ntabwo Imana iguha ibintu byafatwa, ahubwo iguha ibintu byapanzwe biri mu mugambi wayo. Genda ugurishe, asigara agutungane n'umuryango wawe. Imana ikwishyura ayo madeni ufite, hanyuma isigaze n'ibigutunga. Imana ikwishyura izo za crédit ufite. Imana igukize n'uburwayi, Imana igukize, Imana igukize ikintu cyose kikubangamiye. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana ikugirire neza. Ngo aragenda, ntiyahita agurisha amavuta, ngo aragenda ariryamira. Buriya umuntu ufite amavuta nta kintu biba bimubwiye, iby'amadeni n'icyo ufite amavuta ntacyo biba bivuze. Ngo aragenda ariryamira, ariryamira, araryama, arasinzira. Commentaire biblique ivuga neza ngo amaze gukanguka, ngo itariki igera, itariki iragera, wamwishyuza ngo aragaruka, ariko mana aza atafite amakuru ahagije. Ngo araza, ngo arakomanga ku rugi, wapi, ajya ku idirishya, wapi. Hanyuma umugore we aravuga ati: "Ariko uyu muntu wahereye nkondagura ku rugi nkangura, reka ndebe." Ngo akuraho irido gakeya. Ngo arangije abona umwishyuza, ngo asubira kwiryamira. Umwishyuza avuga ati: "Bansuzugure, bamfitiye n'ideni." Ubu abantu bakunda icyubahiro, kandi icyubahiro gitangwa n'Imana. Uwo mwishyuza ngo ahita ajya mu bayobozi, azana mudugudu, azana mutwarasibo, azana uwo ku kagari, azana uwo ku murenge, bose ngo baraza. Kandi commentaire biblique ivuga ko aba bantu uyu mwishyuza yaragiye kuzana ari abacuruzi. Ngo baraza, bakigera aho ngaho umugore ngo aramenya ko abayobozi bahageze, ngo arabyuka. Ageze hanze, umwishyuza aravuga ati: "Uyu mugore afite ideni, twavuganye itariki none yageze, naje yanga kunkingurira ngo anyishyure." Umugore aravuga ati: "Rero wa mugabo we, witonde, witonde, wamwishyuza we, burya si buno none ejo, none ejo none." Aravuga ati: "Tonde, ndashaka kukwereka ko umugabo wanjye yasize akoze. Reka nkubaze, wa mubyeyi we, uzirata iki? Reka nkubaze, wa mugabo we, uzirata iki mu gihe uzahuye n'akaga? Uzirata iki? Nicyo uzabwira abantu uwagiye yasize akoze? Nibyo nkubaza, nicyo uzirata?" Biragatsindwa kuburira amata aho abandi bayaboneye, biragatsindwa kugwa i Kanani abandi bahakiriye, utaraguye mu butayu bitewe n'ikigare wagendeyemo. Njya kukubwira ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo ni Imana yibuka imirimo abera bayikoreye. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe, itabara uyu mugore. Uyu mugore ngo yikoza mu nzu, abwira umugore ati: "Terura ikibindi kimwe." Ngo arazana. Yamaze kubwira abayobozi ati: "Burya si we, ntabwo umugabo wanjye yagiye adakoze, umugabo wanjye yagiye akoze, umugabo wanjye yarakoze, kandi imirimo yakoze igiye gukora agatendo nonaha." Erega hari igihe tugeramo abantu bakatuvaho, inshuti zikatuvaho, imiryango ikatuvaho, ariko ikintu twakoreye Imana kikatugoboka. Nshuti zanjye, Imana ihimbazwe cyane. Nawe urajya aho ngaho ufashe umushahara, ngo uri umukirisitu, ngo urasenga, ngo uri umudiyakoni, ngo uri umupasitoro, ngo uri... Ntabwo mvuze ko ari bose, ariko mwige gusenga no gukora. Muri abatambyi pe, nta n'ubihakanye, ariko se ibitambo byanyu bishimwa n'Imana? Uyu mugore ngo atabarwa n'amavuta yari afite makeya, bitewe n'uko yibutse iki? Umuhanuzi. Uzatabarwa n'iki wowe? Urafata miliyoni ukayimira wenyine, agafuka k'umuceri ukakarya, nta n'umuntu uhayeho ikiro na kimwe. Reka nkubwire, garde-robe yawe yuzuye imyenda, usengana n'umuntu uzana umwenda umwe wabaye nk'irangamuntu, warangiza ngo uri umukirisitu. "Genda uwo mukirisitu, nzahora ndiwe." Oya, mva uko umuririmbyi yavuze: "Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi Umwami wacu azatwakira, atubwira ati: 'Mwakoze neza.'" Wowe uzashimirwa iki? Ndagira ngo dusenge. Uzashimirwa iki? Nicyo uzashimirwa imbere y'Imana, nicyo uzashimirwa imbere y'abera, nicyo uzashimirwa imbere y'abamarayika. Hari abapfakazi muturanye, hari imfubyi muturanye, ufite ubushobozi. Hari abantu bakodesha muturanye, ufite ubushobozi, babasohora mu nzu buri munsi ufite ubushobozi. Njye Imana yantumye ngo mbabwire ngo mureke ibintu by'ubugugu, musenge munakora, niryo terambere ryanyu, niko kuzamuka kwanyu. Mufinanse umurimo w'Imana, hanyuma namwe Imana ifinanse ibyanyu. Ndagira ngo dusenge Imana. Cya mbere ni iki? Ni uguca bugufi, ukanza ukemerera Imana ko mukorana. Kabiri, ukemerera Imana intege zawe nkeya. Gatatu, ukemera gukorera Imana bitari mu magambo. Ndagira ngo ugusengere wowe wumvise ubu butumwa bwiza, jambo rifite intego ivuga ngo agaciro ni amavuta, agaciro.